Amaye saa 8 ra, saa 8 zingereyeho. Ese umumotari kumubwira ndaje, ndaje mugezeho, ndaje mugezeho, birageze koko. Allô motari, ariko se igihe wambwire ngo ungezeho, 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 amaze kugenda metero zirenga 200, ubu umbwira, ubwo iyo umbwira nkishakira undi. Hoya banguka, banguka rwose, sinongera kuguhamagara indi nshuro, kuko rwose ubu ntabwo mbyumva. Uzi ko mfite gahunda ariko yihutirwa. Hey. Nyine gira vuba vuba, banguka, banguka, kuko rwose ubu ngubu. Bose nagutindiye ariko Se aho wihangane nawe kabisa. Mbwira buri kanya nkuhamagara umbwira ndaje. Nahuye na embouteillage ndaje, hano ndaje. hepfo, harimo embouteillage, amamodoka, noneho harimo amamodoka menshi, amamoto yo ni urujya n'uruza kabisa. Urumva. Rwose unyihanganire tugende kabisa. Ngiye kuri ka gasoko kari inyuma y'uriya musozi. Uriya. Ndahabona. Hahandi nyine ku mupaka bahita n'ubundi. Katari ubwa mbere tujyayo se, tugende nta kibazo. Hari umuntu ngiye kurebayo, hari akamari mushyiriye. Wowe hari akamaro umushyiriye cyangwa turagafata imbere? Ni akamari mushyiriye. Ubwo siko ntako ufite, ubwo ntitugafata imbere? Ndagafite. Okay. Ahubwo aby'amafaranga si ya yandi se? Oya, urongeraho 1000 bose, urongeraho 1000. Abangahe? Abe 7. Nta kibazo. Ubwo rero urakoresha uburyo wihuta, sibyo? Byo kwihuta bindekere, nta kibazo. Si we. Ubwo kamari se wavugaga kari hehe ngo tugende? Si Umugabo ura mwese bose briefcase urimo kuvuga ngo wari ufite None se iri nta hehe? Briefcase yanjye ubonye? Iri hehe se? Ngiye kumpamagaye nkagera ahangaha, cyangwa bagutekeye umuti? Hari abandi Ubona bantu byumva. baciye ahangaha se? Hari abandi bantu baciye ahangaha? Uzi n'ikindi? None se ko mbona ko rega ubu ngubu byahindutse? Ese ko mbona banyibye? Uranyishyura. Wahamagaye umumotari. Ndakira, ndaza kuguhamagara kuri telefone. Uyu nyishyure jye ntabwo Ndaza kuyakohereza, suzi ko se nsanzwe nkwishyura. Dusanzwe dukorana neza, ariko ibi bintu nawe ushaka kuvana. Ahubwo umva, fasha icyo ngicyo, fasha icyo ngicyo. Yigendera, ariko jyewe Oya, ntabwo genda. uzongere kumpamagara. Ikibuza cyanjye se kigiye hehe? Kwisanura. Ndazengurutse ariko. Ayiwe. Niba ari amagini, niba ari iki, mbe mfite imari nyoberwa ahantu igiye. Yabaga, yabaga, yabaga. Allô, Gafaranga we, ese ugira ngo biroroshye? Aha niba mpuye na Nyamurigita, niba ari amagini, dore nari mfite imari ntegereje umumotari, dore nyifite gutya mu ntoki, umumotari ntaje nkayibura. Reka, nta muntu wigize ungera iruhande, n'umumotari ararengana pe. None aje ahansanga, ampereza kasike, ngiye kwica, ngiye gufata ya briefcase ngo nicare, ndayibura. Dore ubu mbereye aho ngaho gusa, hari harimo amabuye y'agaciro, kandi ntekereza nta handi hantu amabuye y'agaciro agurishirizwa uretse aho ngaho. Ubwo rero ikintu ngiye gukora, ngiye kuza muri ibyo bice, ariko nyine ndagira ngo nkubwire ngo nunabona abantu baje aho ngaho baje kugurisha, wamfatire wenda turebe ko nayagaruza. Ngiye gukumana, ndayabuze pe, rwose rwose. Ubu ngubu ahubwo n'umumotari wanjye acishijemo ijisho, none namuhamagaye, banguka, uri kumva? Ubwo ngubwo ngize ngo ngiye kwicaraho, ndabibura, nyoberwa ahantu bigiye. Nanjye ubu ngubu sinzi mbese, sinzi ukuntu nabaye. Sinavuga ngo umuntu yanyibye, sinavuga ngo wenda ngo mbe nabeshya wenda ngo nabyibagiriwe mu rugo. Nabanje nataye n'umutwe nsubira mu rugo ngira ngo niho nabyibagiriwe, ariko ubu briefcase yanjye ndayibuze. Gusa ngiye gupfa kuza nyine ndebe ko wenda ndebe wenda ko nagira ko wenda twafata abantu bagiye kuza aho ngaho, wenda bakaba wenda baje nko kubigurisha. Ndumva ari wo muti. Sawa sawa. Gusa nyine nibibura baraba bansubije ku isuka pe. Ushobora ubundi kino kintu harimo gishyiramo hano. Sha, mureka mani, iyi ni bo. Kino kintu wagihindutse. Uretse ahubwo twagihindutse. Oya, naha hano wowe kurura. Zahabu da. Reka turebe, abareka. Uretse. Izi ni zahabu wakira. Zahabu ziba zisukuye. Izi ni zahabu, izi ni zahabu wakino, ni zahabu wakino. Ese ahubwo iyi ngiyi yo, kino kintu ndabona wagira ngo kimeze nk'umuganda. Ahubwo turagurishiriza he? Turagurishiriza he? Iyi mari si ubu. Dore ni bitatu. Turagabana si ubu cyangwa? Ni bitatu, turashaka ahantu tugurisha tukabona amafaranga. Wapi, ntabwo bizakunda. Turabigenza Turajyanamo gute? kimwe. Turajyana. Twara bino bibiri, wowe tware kimwe. Reka, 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 ngaho bivugira neza, nta wazi. Urumva? Abareka nkwereke rero doko ukuntu twari kubigenza. Uraza wowe nkoraho nkubita iki? Ukoraho se n'icyaha? Gusa urumva urushyi utari utangubise urushyi hano nk'abaho. Basi sorry. None se amakuru? Amakuru ni meza. Ese wakubaza hantu uzi bagura akamari k'amabuye y'agaciro inaha? Ukaba uje unkubita wowe, ukaza umbaza ibyo bintu byawe. Ubu muri arega w'ibirakariramo, umukobwa mwiza, wowe ndangira niba hari ahantu uzi bayagura. Kereka nukanda akanyenyeri. Kandi Ndakurangira pe, we nugira ndakurangira. ikibazo Aya, banza ngwicyo wowe ahubwo. ukanda akanyenyeri. Uretse undangira se? Ndakurangira. Ese ubwo ndishyura ibintu ntarabona? Hari umuntu nzi wayaguraga, ariko sinzi Wayaguraga? niba akiyagura. Nakugezayo pe, ariko urabanza unyishyure. Ntacyo. Banza unyishyure pe. Nta kibazo. Urama angahe? Turayagabana. Reka nkwereke. Turayagabana. Ariko se urayagabana uzinyakuye? Uyu vunitse, simba nkurangiye isoko. None se kundangira gusa nibyo bikubwiye ko? Oya, turayagabana, turayagabana. Niba ari ibyo byihorere, noneho habura umuguzi ndaguha makeya. Yohoye, humura, umuguzi wanamubura. Ntubura Niwe he? wenyine uyagura. Inaha se n'ugura amabuye? Niwe wenyine. Ngaho reka tubyoroshye, urashaka angahe? Nese kuko uramwe ngo turagabana, niba ari ibihumbi Wowe bingana? ngaho mo 500. Aya ni menshi. 500,000, ubundi nkurangire. Reka nkubwire, ugire undangire sibyo, bicemo neza, ngiye guha senkana. Uretse wumve nyine, Aya. uretse wumve ko tugiye kubigenza, ugiye kundangira ndaguha senkana, rero nitumara kugura nawe urumva ndaguha iry'itanu, bibe 200. Bibe 200. Ayo mafaranga utoraguye Nta y'ubuntu kibazo. Banyoherereze. singa satani. Wowe nyoherereza, Wegere nyoherereza. ikibazo, ariko n'ubu we nankurura. Twandikiremo nimero. Urumva? Ubundi yohereze. Agirira vuba. Ubizi ko afite amafaranga? Mperuka nyine akigura. Ariko banza unyoherereze, banza unyoherereze. Sawa. Urakoze. Namugana hehe noneho? Nakugeza. Okay. Ariko se oya, ntakujyana ntabanje kureba ko ari byo, ugasanga ni igihe bagiye guhana. Ureba se ko katawujyagura? Reka tujye kureba, twicare hariya aho tukureba. Uretse nyine gato. Oya, ngwino nyereke. Wowe wigire wasi, wowe ushaka kureba? Ndashaka kureba. Ngaya. Twavuganye inote ya 200, sigaye nayaguhaye. Reka nyine turebe ko ibyo nemeye ari byo. Ese urapfundura ibintu utapfundikiye ntabwo witonze? Ngaho nyereka. Ariko se mukobwa. Cyangwa ubwire nisubire ngusubize Ayahumura. amafaranga yawe. Wabonye imari sha? Wabonye imari? Oya, ntabwo ndi buyemere. Uretse. Ntabwo nayemera ayo Ariko mafaranga. se Sinkujyana. wahinze wagize uti? Aya, sinkujyana. Uretse nyine Reka ngo reka nitegereze ndebe ariko. Tegereze. Oya. Udakuramo. Tujuje 500, ntabwo nkurangira isoko. Uretse udakuramo. Cyangwa umbwire njye kukuraburiza, pfa kuba nabimenye. Ayo urabuze. Nabimenye. Inote Umbwire njye 200 ntabwo kukuraburiza, ntabwo nyafata. Vuga gakeya. Utujuje 500 ntabwo ndi bukujyana. Vuga gakeya nyine, tuvugane gakeya, sibyo? Ese bimeze bite ubu? Ahubwo amavasi. Nyine mva nkubwire. Bimeze bite? Ya 200, noneho ndahita nemera nkujyane mbonye ko ibyo ari ukuruvuze. None se Cyangwa umbwire njye kugutanga. Wowe vuga gakeya. Oya, ndagutanga, ndagutanga. Mvuga gakeya byiki? Wowe wemera. Nyine umva, reka tubihuze Emera. neza, reka tubihuze Oya, neza, sibyo? emera. Reka tubihuze neza, bigire ikibazo. Emera. Sibyo? Ni ya nimero. Ngiye kukongera ndi. Sibyo? Mhm. Ugiye kuguha amanota ya 200 ifunze. 200? 200. Ubwo hari abasigaye angahe? 100. Oya, hari abasigaye 300. Ariko ko wagira ngo wazitumye. Mbwire nisubire cyangwa njye Ariko kukuraburiza. ubuze amajoro maze ntaryama ari Njye si bindeba, cyangwa mbwire nikomereze urugendo nari ngiyemo. Uzi ko watunaye umukobwa. Nigendere. Reka nyine, ariko se ko wivumbura, humura. Imizigo wo twanze kumvikana, wowe kanda akanyenyeri umpe vasi ya 200. Ubwo hari abasigaye angahe? 300. Ariko se njye ndafite, ariko uzi amajoro Ariko nayo. urazi n'amari ngiye kukurangiraho? Ariko amafaranga 200 uzi ukuntu angana? Cyangwa mbwira nkuraburize. Ariko Njye ntanagutanga. Ariko wa ntushaka kunangisha. Ngaho igira icyo, ntanagutanga njyewe pe. Nutemera kumpa ayo mafaranga, Genda unange. ngenda gutanga, cyangwa umbwire mpamagare. Muhamagare. Kandi ubwo ubuyobozi Uretse bwaza. kumuhamagara ngo ubwire rero tuvugane. Aho mbwira. Urashaka angahe? Amavasi ya 200, ya nimero. Shyiramo nimero yawe nanone, ntabwo nayisevinze. Kobwa bo basigaye barishe iryo nkuru yuki. Ya. Inote 200 mu masegonda. 200 mwese? Kundangira Sijye gusa. kukurangira imari ifatika. Ifatika se uyu wayitunukiye? Uzi amajoro maze ndara wowe utagira wowe? Wowe kanda akanyenyeri unyoherereze. Ariko sha. 200 ndayaguhaye. Nitufata guhishana. Oya, tugende ahubwo, tugende njye Kuva kukwereka. gakeya. None se turaca umuhanda cyangwa hari inzira za bugufi? Hari inzira za bugufi uca hariya kuri. Ahangaha se? Iki ni icyapa. Izina ni ku aha niho bagura sukari ryo sha komanga rero so komisiyoneri gira ukomanga amafaranga naguhaye hari ikintu warakoreye komanga paka ba Ese ubu ntabwo wakinguye, wasanga hakinguye. Harakinguye. Dukomezanye tujye kureba ko barimo. Tuye tujyane turebe ko barimo. Reka tujyane cyangwa reka nkugure ndebe ko mubona. Urebe vuba se. Biteze. Sawa. Komera. Komera. Iki kinuza si icyanjye sha. Iki kinuza ufite si icyanjye kizima. Katase. Ati. Kiba duhuriye mu nzira arambwira ati nimurangire ahantu bakora izo mari. Rero nari muzanye njye kukizigura. Birakwiye. Ibi ni ibyanjye. Yego, barakwibye. Ibi nibyo bari banyibye. Yego abajura, mbega abajura. Nibyo bari banyibye. Nuko Imana ishimwe ko Imana Ni iboneye. ukuvuga ngo buriya impamvu ubonye nginguye ntagusuhuje mwinjiye harambare. Ubwo nanjye ni ukungurira kuko mufatiye mu nzira. Mufatiye mu nzira. Wenda guhemba rwose. Ni ukuri pe.